Yes, reka tubasuze kandi tubifurize kugubwa neza mwese mufata umwajya mukagenda mubana natwe muri gahunda z'amakuru atandukanye, amakuru bari kuvugwa mu Rwanda, mu Burundi ndetse no ku isi hose. Tubagezwa n'andi makuru atandukanye abari kugenda cicikana ndetse navugwa ku mbuga nkoranyambaga zitandukanye. Gusabe niba ari ubwa mbere dukurikiye ureye musi ya video kandi kuri buti tukuru kore subscribe maze wiyongere mu muryango mugari w'abana natwe muri gahunda z'amakuru ndetse n'ibindi biganiro bita tandukanye tugenda tubagezaho. Amahoro y'Imana n'imigisha bikomeze bibane namwe. Ni inkuru yatunguye abatari bake, ni ibintu byatangaje benshi, akaba ari ibyabereye ku Gisimenti mu gitondo cyo kuri wa gatandatu ku isaha ya saa saba za mu gitondo, akaba ari ku itariki ya 14 Gicurasi 2022. Ni umugabo wakoze agakoryo kadasanzwe biturutse ku mukobwa maze ajya mu muhanda yambaye umwenda w'imbere cyangwa boxa agenda yirukanka. Ibintu byatunguye abatari bake ndetse bitangaza benshi. Nibyo tugiye kugarukaho mu buryo burambuye, tubabwira uko bizagenze kugira ngo uyu mugabo ajye mu muhanda yambaye boxer cyangwa se umwenda w'imbere gusa, aho abantu benshi kugeza ubu ngubu bakomeje kugenda babigarukaho mu buryo butandukanye. Gusa bubane natwe usobanukirwe uko bizagenze, kandi niba ari n'ubwa mbere dukurikiye ngusaba ureye munsi ya video kandi kuri buti tukura ukore subscribe maze wiyongere mu muryango mugari w'abana natwe muri gahunda z'amakuru ndetse n'ibindi biganiro bitandukanye tugenda tubagezaho. Amahoro y'Imana n'imigisha bikomeze bibane namwe. Ni inkuru y'impamo, ni inkuru y'ibyabereye ku Gisimenti mu masaha ya saa saba z'ijoro. Ubusanzwe rero kugenda izi saa ku Gisimenti ni ibintu bisanzwe, ariko abari bahari batunguwe no kubona umugabo ugenda yirukanka mu muhanda yambaye boxer cyangwa se umwenda w'imbere, aho batangajwe ndetse batungurwa n'ibyakozwe n'uyu mugabo. Umugabo rero akaba yatangaje abari bari mu Gisimenti. Ikidasanzwe rero aba ari abantu bagiye bamubona maze akagenda yirukanka avuga ngo uwo twari turi kumwe ari hehe, ari hehe, cyangwa se ngo nta mukobwa mubonye. Ibintu abantu batandukanye bagiye bibaza ibiteye uyu mugabo baratungurwa. Uyu mugabo rero abamubonye bavuga ko bizatangiye ubwo yarari muri lodge cyangwa se ubwo yasohokaga muri lodge yirukanka nk'uko bamwe mu bari bari ahangaha babitangarije ikinyamakuru Museke dukesha inkuru, aho yavuye muri lodge ahantu rero akaba ari ku Gisimenti, aho uyu mugabo yarari maze asohoka muri lodge yiruka abaza buri wese ati wa mukobwa twari turi kumwe ntawe mumbonye, wa mukobwa twari turi kumwe ntawe mubonye. Ni wa mukobwa rero akaba ari umukobwa yari yazanye muri lodge yamwishyuye maze biza kurangira mubuze cyangwa se amuburiye irengero, aho yasohotse agenda ataka ndetse anavuza induru. Biza kurangira abantu batandukanye bari barahangaha ku Gisimenti batunguwe n'ibyo babonye. Uyu mugabo rero ngo abari aho bamubwiye ko bamubonye akagenda asohoka, undi ahita yirukanka akurikiye inzira bamweretse. Gisimenti ayimaza amaguru yambaye boxer, kubw'amahirwe make ntabwo yabashije kubona uwo mukobwa. Bishoboka rero ko baba yaba yamucitse akagenza uyu mugabo atabizi. Rero watanze amakuru wayahaye ikinyamakuru Umuseke yatangaje ko umugabo yaje rero gushyamirana n'umwe mu bakobwa bari bari ku muhanda. Aba rero ni mu bigiye byaje kurangira abashinzwe umutekano baramutwara kuko yamuhohoteraga kandi atari we. Bari bagiranye ikibazo ako gafilimi rero ku Gisimenti akaba ari ibintu byatunguye abatari bake, aho abantu batandukanye bakomezaga kugenda bibaza ibyabaye kuri uyu mugabo. Ndetse bamwe mu bantu baganiriye n'ikinyamakuru Umuseke akaba yagize ati yari umugabo ukiri muto mu myaka mike, yari agibushye ubona ko yiyubashye, bishoboka ko yibwe n'amafaranga ndetse na telefoni. Yakomeje avuga ko bishoboka ko ibyo yibwe bifite agaciro gakomeye cyane ugereranyije n'uburyo yasohokaga muri lodge, aho yatigeze yambara ndetse asohoka yirukanka agahita rero akurikira inzira uwo mukobwa yanyuzemo. Nubwo byaje kurangira
uyu mugabo atabonye uyu mukobwa bari bari kumwe roji rero byabereyemo akaba ari roji herereye ahangaha mu Gisimenti akaba rero ikinyamakuru Museke dukesha iyi nkuru bagerageje guhamagara nimero ya telefoni imanitse ku marembo uwayitabye rero akaba yababwiye ko atariho akora abakunda rero kuryoshya muri weekend ubuyobozi bw'umujyi wa Kigali bukaba bwarabahaye rugari kuva muri Gashyantare 2022 ubwo hasohokaga ibwiriza rivuga ko umuhanda kaga 18 ave uri ku Gisimenti uzajya ukumirwa mu imodoka maze abazi kwishima bakabyina banywa abakabikora rero nta nkomyi cyangwa ikirogoya ahagizwe ahantu hatanyura imodoka mu gihe cya weekend hari ahantu rero haba utubari na restaurant nyinshi ubu rero hakaba haramamaye mu mezi atatu ashize iki cyemezo rero kigiye ku buryo abantu batandukanye bakunda gusokera mu Gisimenti mu minsi yo muri weekend hari muri Kamena 2021 nibwo ubuyobozi bw'umujyi wa Kigali kandi bwanakuriyeho ibinyabiziga ku mihanda ya KN 113 ST KN 115 ST KN 126 ST iri mu biryogo aho abantu bicara ku muhanda nta nkomyi bakishima ndetse binywera n'icyayi cyangwa ikawa ibintu byishimirwa n'abatari bake rero biryogo ikabitandukanye no ku Gisimenti kuko ku Gisimenti akenshi humvikana inkuru z'ibintu bidasanzwe biba byahabereye akenshi rero abantu bakagenda babifata nk'urwenya cyangwa se bakagenda nda babiteraho urwenya nkuko rero mu minsi yashize ku mbuga nkoranyambaga zitandukanye hacicikanye amashusho ndetse n'amafoto y'ubumotari wabyinishaga umukobwa ku Gisimenti ibintu byagiye bigarukaho cyane ndetse biranavugwa bitewe n'uburyo uyu mumotari yari yataye akazi maze akaza kwibyinishiriza umukobwa indi nkuru yagarutsweho cyane ndetse iranavugwa ku mbuga nkoranyambaga n'umukobwa wasindiye ku Gisimenti maze araseba bikomeye aho yiyamburaga ubusa ndetse akagenda nagaragaza imico itari myiza aho byaje kurangira urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyari bo rumutaye muri yombi nyuma yo kugaragara mu mashusho aho byagaragaraga ko yari yasinze dore ko icyaha cyo gusinda ari icyaha giteganywa n'amategeko ko gihanwa ndetse akaba ari n'icyaha umuntu ashobora gukurikiranwaho bitewe n'imyitwarire idahwitse akaba rero aribyo buri muntu wese agomba kumenya ko kunywa ibiyobyabwenge cyangwa se kunywa ibisindisha bishobora gutuma umuntu atabasha kwikontrola ari icyaha gihanwa n'amategeko akaba rero ari uku nguku ibi byose twaba tubivuze biturutse ku mugabo wakoreye agashya ku Gisimenti maze azenguruka umuhanda yambaye boxer ibintu byatunguye ndetse binatangaza abatari bake ku bari bari ku Gisimenti mu rukerera rwo kuri uyu wa gatandatu ku isaha ya saa 7 aho benshi batunguye no kubona umugabo azenguruka mu muhanda yirukanka yambaye boxer avuga ati wa mukobwa twari turi kumwe ari hehe aho benshi batekereje ko uyu mugabo yibwa amafaranga ndetse na telefoni ku mukobwa bari bari kumwe ngayo nguko aya namwe mu makuru bari kugenda cicikana ndetse anavugwa ku mbuga nkoranyambaga nkwibutse ko tubagezeho n'andi makuru atandukanye aba ari gucicikana ndetse no kuvugwa ku mbuga nkoranyambaga zitandukanye ndetse n'andi makuru bari kuvugwa mu Rwanda mu Burundi ndetse no isos niba ari ubwa mbere dukurikiye ureme musi ya video kandi kuri buti tukura ukore subscribe wiyongere mu muryango mugari w'abana natwe.